yegob.com. Sinzi igihe nsigaje ku isi, sinzi umubare w'inyenyeri, ariko hari ikintu kimwe nzi neza, ijambo nakindi babimbwe tu kuko abantu bagushineje bashaka kubona muri comments nyine ngo turabana urumva ngo ni umwaka umwe batashwana ibintu nk'ibyo tu babatega iminsi ni ubyo nyo gutega iminsi tu ariko ngiye nimba umubyeyi wanje namubyeyi mukobwa iri joro wasinziriye nsinzira wo gakeye umvaga mfite ubwoba reka nongere nguhe ikaze wowe wakanze subscribe hano ku Muhigo TV nawe uri kureba iyi video utarakanda subscribe igihe n'ikingiki ngo uyikande nkuko ubimaze kubibona mu mavideo nkuko uri kubona mu mafoto uyu no witwa Byiringiro Lague umukinnyi w'ikipe y'igihugu Amavubi ndetse akaba n'umukinnyi w'ikipe y'ingabo z'igihugu APR FC aho yari ari gusezerana mu murenge n'umukunzi we witwa Uwasekeria ibyo byinshi utarubaziho nuko abangaba batangiye gukundana mu mwaka w'2016 bakaba bari bamaze imyaka isaga itanu bakundana rero bakaba barasezeranye mu murenge wa Nyarugenge ku itariki 30 z'ukwacyenda mu kwezi dusoje nyuma yuko haciyemo iminsi ibiri Byiringiro Lague yambitse impeta umukunzi we amusaba ko yamubera umugore aho byabaye ku itariki 28 z'ukwezi nako kwa cyenda niko guhita bajyana mu murenge bakabirangiza ubukwe bwaba bombi guteganyijwe kuzaba ku itariki 12 aho bazaba basezerana imbere y'Imana reka ngushimire wowe warebye iyi video kandi nawe udahwema kudukurikira ibiganiro byacu nakagaruka ciao ciao.